Izara dukurikiye cyane. Wihagarara, hindura inkweto, ukomeze ugire ute, ugende. Ntabwo iyo tugeze mu bihe bitari sawa, ntabwo ari cyo gihe cyo kugira gute, cyo guhagarika ibikorwa. Ako ni nako ngiye gusorezaho. Ntabwo ari cyo gihe cyo guhagarika ibikorwa mu gihe uri kubona bitari kugenda neza, mu gihe uri kubona challenge zaje. Ntabwo ari cyo gihe cyo kuvuga ati: "Ibikorwa ngomba kugira gute, reka mbihagarike, nzongera gukora ari uko challenge zirangiye." Ntabwo ariko ibyo bintu bigenda, ntabwo ariko bigenda. Iyo uri guhura na challenge, ntabwo uvuga ati: "Reka mbe ndetse nzongera kugira gute, nzongera gukora ari uko challenge yavuyemo." Ati: "Reka tuba tumanze turebe bimanze bitungane, nibwo nzongera gutumira." Oya, ahubwo iyo challenge wayikoreramo ndetse cyane, iyo challenge wayikoramo ndetse cyane. Iyo challenge wayikoreramo kandi cyane. Yeah, good. Ni ibintu ndakeka biri kumvikana. Baravuga ngo: "Don't stop, change the shoes." Nshuti yanjye, wihagarara, ahubwo hindura iki? Hindura inkweto. Wihagarara, hindura inkweto. Inkweto ni rwose nimba uhuye n'icyondo, wari wambaye barirene.